κάνεις βέβαια. Σε τραγούμε σε πέντε πέστη. Να βαγιάζω και μιλάτε τα αμήνων για μία. Να μην αντικομμάζω μία σε πέντε πέστη. Μα αν σύν. Αλήκω να το φάει τσαν αλλιά. Να το φαίνει ότι δεν μου κομμέζα. Μουρα μου κομμέζα, μουρα μου νέσαι να μου είσαι αμπανέτη. Kadısan muhannuz Gaysa ya içe bir tanıtım mağabeyi bize kulağa onunla aldı aynen aldı sonra hal tarafı tuhafet kulesi yakın beri kutu kumeza nazina kıyafı kızın yağına yazdım çoğuna kutandırın hoza ariko sinemeyi buluyor musun tabi yavaştı başa na bibi nazamuye biganza mu mwana wacu imana ishimwe mwabonye nawe zamura biganza abantoi mariwazi turabakiriye zabamugisha n'abana bacu nabiri umuhungu bikaba rubanda n'umuhagakeri nahimize gusa ngo mubabone muze kuramutsa neza nidusohoka sizo mubiteho nk'abashyitsi bizandukanye imana ishimwe n'abandi bose badusuye imana ibahumurije reka dusome ijambo ry'imana kubera ko umwanya wagiye isaha gatandatu cumi n'itandatu mirongo wa mbere kugeza ku wa munani umwaka w'umwami Uziya umwaka umwami Uziya yatanzemo nabonye umwami imana yicaye ku ntebe y'ubwami ndende ishyirwe hejuru igishura cyayo gikwira urusengero abasirafi bari bahagaze hejuru yayo umusirafi wese afite amababa atandatu abiri yatwikirizaga mu maso he ayandi abiri yatwikirizaga ibirenge bye ayandi abiri yarayagurukishaga umwe avuga ijwi rirenga abwira mugenzi we asingiza ati uwiteka n'ingabo arera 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 isi yose yuzuye icyubahiro cye imfatiro z'ibirenge zirebe ry'umuryango zinyeganyizwa n'ijwi ry'uwavuze ijwi rirenga inzu yose yuzura umwotsi maze ndavuga nti n'ishami ndapfuye we kuko ndi iminwa yanduye kandi mvuye hagati y'ubwoko mufite iminwa yanduye kandi amaso yanjye abonye umwami w'iteka n'ingabo maze umwe mu basirafi araguruka aza aho ndi afite ikara mu ntoki ryaka yakuje urukarama ku gicaniro arikoza ku munwa arambaza ati dore iri rikoze ku munwa gukiranirwa kwawe kugukuweho ibyaha byawe biratwikiriwe numva ijwi ry'umwami imana riti ndatuma nde ninde watugendera maze ndavuga ati ninjye banje utuma uhoraho umwami imana yacu muri iki gitondo cy'uyu munsi twongeye guca bugufi imbere y'icyubahiro cyawe niwe dukeneye ko wavuga niwe dukeneye ko wakumvisha niwe dukeneye ko waba natwe niwe dukeneye ko waba natwe mu ijambo uvuge uvugire muri twe kandi mu mitima yacu ryawe yumvikane dushaka ntidushyirwe mu byo dushaka bya buzima rya yesu amen amen imana ishimwe amen yesu ashimwe cyane amen muracyanezerewe yesu ashimwe amen ninga tuzatarama siko kwiza tuzaba dufite n'abashyitsi ariko turaza kubitangaza nyuma reka tuganire ku ijambo ry'imana navuze ngo turakomeza mu mwuka wa pentekosite nabonye ari byo bihari kandi natwe ni byo imana yadushyize ku mutima yesu ashimwe none ndumva bifite injyana ndizera ko nawe uheza ibintu cyangwa se uhabwa umugisha mu ijambo ry'imana imana ishimwe tumaze igihe turi muri pentekosite yo kubihinga ashize ariko si nayo ya mbere hari pentekosite nyinshi ushobora kuba umaze kwizihiza mu buzima bwawe haba hano muri amerika cyangwa muri afurika n'ahandi ushobora kuba warabaye imana ishimwe izo ni pentekosite kandi wahuyemo n'inyigisho nyinshi ariko ndagira ngo muri uyu mwanya mutoya dufite dusangire ijambo mwise ngo pentekosite cyangwa se umwuka wera muri buri yesu ashimwe amen yesu ahimbaje amen
ndashaka ko muri Pentecoste mu nyigisho zose dusanzwe twiga noneho nawe Pentecoste yawe ikugere niki umwuka wera yakora mu rugo niki umwuka wera yakora mu ijuru ni gute Pentecoste naje yabi yanje Yesu ashimwe amen birashoboka ko tumaze igihe twiga inyisho kandi ni ukuri ko umwuka wera aza akoresha abantu ibitangaza hanze sibyo abarwayi bagakira umwuka wera ashobora gutuma umuntu hirya no hino gutanga ubutumwa bw'Imana umwuka wera afite ubushobozi bwo gukora ibintu byinshi hanze ariko noneho jewe numvise umutima nshaka ko noneho akorera mu bibi ni ko umwuka wera akora muri bibi tureka abandi mu bandi yoko hariya hanze yoko sibyo niyo twereka ibintu bikomeye hanze niyo dukoresha ibintu bikomeye ariko ndashaka ngo noneho dutekereze hamwe muri mu mwanya muto dufite ni iki noneho yokora muri wowe nawe mbere yo kugenda mbere yo kugera ku bandi nibyo kubagira yo gutuma kandi bikoresha Imana ishimwe ariko ndagira ngo utekereze nawe ko zoshoboka ko umwuka yoza agakorera muri wowe akaba ari yokorera akagira ibyo akora muri wowe urabyiteguye mbese ni umugisha ko Pentecoste tobi ahandi gusa ngo izirenguka igire neza abandi ahubwo nawe ikakubwira neza sinzi ko twumvikanye iryo jambo kuko iyo umuntu yumvishije umutwe w'ijambo birashoboka ko ntaho ntaho wabona umugisha Imana ishimwe amagambo twasomye ni amagambo y'ubuhanuzi bwa Yesaya Yesu ashimwe ngo ku ngoma y'umwami Uziya igihe umwami Uziya yatanze Yesaya ngo yabonye umwami Imana mu yandi magambo yagiye mwirekwa ntabwo uburyo abona Imana yagiye mwirekwa aja mu mwuka abona umwami Imana yicaye ku ntebe abasarafi bamwe bakora ibi abandi bakora ibi byose basomye Imana ishimwe ariko amagambo ushaka ni amagambo ari hepfo cyane ndashaka ngo tuganire ngo niko umwuka aza akora niki iyo umwuka w'Imana akwigaragarije niki aza akora niki Pentecoste ikora mu mwuka ijambo rya mbere aza kwereka uri we Yesu ashimwe ndabizi abantu bakunda kumva bene izi nyigisho abantu bakunda kubona abandi imbere abantu bakunda kubona ibindi imbere ariko ni inkuru nziza kuri wowe ni umugisha nimba utari ubizi wabwira Imana umwuka akakugendera ni ukuri uba wabize umugisha kimwe n'uko ushobora kugendera urya wundi wowe batumweho aba agize umugisha wo kugenderwa n'Imana nawe umwuka akugendereye uba ugize umugisha Yesu ashimwe ijambo rya mbere umwuka w'Imana aza kwiyereka akakwiyereka uri we Yesu ashimwe rimwe na rimwe aza gusobanura uri we kuruta uko wowe wiyizi kandi niyo ntangiriro nziza iyo ugize Imana nuko Imana akakugendera ni nabwo uzabona kugendera abandi neza Yesu ashimwe umwuka w'Imana ngo baza kumugenderera abona umwami Imana hepfo hari ahantu hasomera bavuga ngo mbonye ishami hariho kode exclamation abazi uburyo bw'imyandikire ni imvugo irimo gutangara aravuga ngo mbonye ishami njewe umunyamunwa yanjye erego ni ukumeze Yesu ashimwe kandi yarasaza ari umuhanuzi ariko ngo abone Imana iramwiyereka asanga ngo bari umunyamunwa yanjye abantu basoma amakomantere ya Bibiliya baza bavuga ngo umwaka uziyavuyeho nibwo ngo Yesaya atangiye kubona neza nibwo yahumutse neza mbere yarabonaga yarahanuraga ariko bigasa nkaho yari ataragera ahantu neza kubera iki abasomyi amakomantere ya Bibiliya baza bavuga ngo umwami Uziya yabaye mu bami beza ba Isirayeli ngo hari umuntu yefu wasaga Uziya mu buhanuzi sinzi ko nabikoreye ni ubusobanuro hari uburyo yasaga naho yongorera cyangwa avangira Yesaya mu buhanuzi kubera ko hari umwami mu bami beza wenda akagira ngo hari ukuntu nyine ibyo avuze wenda ibyo ariko ngo umwaka Uziya yatanze Yesaya ngo abone Imana kandi ngo maze kwerekwa Imana cya mbere ngo abwireka asanga ngo ari umurimo yanjye ikintu cya mbere Imana izi ko iyo ishatse kugira neza ikakohereza umwuka wayo izi kwereka uwo pasta na twa dukosa na za ntege nkeya na kwa kwibisha bwa bushishe wenda utari wizi
O moço nunca vai na frota de Saulos. Pois vai indo ser Paulo. Ali o monstro de Damasco. Paulo não vai muito contra Saulo. E aí as igual monstro diz. Ali aquele de uma salvata onde vai para o Guandico. Porque a mulher ainda em Damasco. A gente não vai falar de você, mas vou dizer isso. A uma frota de você, mas já ele saiu no monstro. Tu nunca vai lá as igual monstro diz. Porque eu falei, saiu meu marido. A batalha do meu marido. E ele as igual monstro. E eu ganhei isso. Mas ali vai ser isso, ali vai ser ali vai ser isso. E ela vai ser qualquer coisa. E essa chique. Ali vai ser uma música. A mulher não tinha uma irmã, era uma mulher. Uma irmã era uma mulher. Para uma mulher, uma mulher música. A tarde é tão a tarde. E eu vi isso no campo. Ué, minha era o campo, me sendo o lindo na menina. Por que você? Na lista quando música diz, na hora da lenda. Nous avons grand grand monde qui est pas grand grand. Nous nous kaima. On est quand on voit que ça va pas nous ici là. Ari comme les quand on est zanes. Arena. Ari nous sommes. Ya yous, nous voyons que la pagas. Kunya vivre vous en goûter la pagas avec lui. Yiri. Hein? Yiri. Bien ça va pas voir que la nous sommes. O pagas on cause vous ma. O mês é nessa chá, o cumba camisola já amarelo na vigente, não oficina, o futano o busa para levar no high power, o cumba por isso não se acha isso, aí como ele dá hora isso, na onde o cumba está, na onde o som é menos, não cai mais, e chama o número que tom, e chama o número que tom, não cai mais, não há o tumbure, não é pentecostes que ganha, o muka era o tumbure, não amara por vir, não odiou. Kandi yamaze kugira ubari we taza gusigama yamaze kugira Petero yamaze kugira Paulo arambuye ngo urarenganya arabaza ngo se ninde ndenga mu mwami Yesu arangije ngo wa mu karano na tumakwira na niyatugende uja ahantu asanga uyu muntu woni sawa umubwira mama umubwira ngo sawa sawa yabari yo sose asigara uyu nje kumukora Yes, asyik. Mana mana ada. Nukah ni kau pahulah makar nikah kisah. Umur kau berapa majis? Amu ini kau pernah wrong way. Amu ini kau ko. Nukah yang asal pernah nazis. Hari kau pernah kau pernah nyamsa. Nukah first time. Ni apa dia siapa dia tu? Musa musa ni minta apa? Eh? Hari kau kau mudik. Mui misteri. Mui kita kau mui ho. Nyamara kau mui itu. Awal tu Taiwan nukah kau ima. Hawe ni okwamba na makostime, ni yaga kakushanda majire, nungu okwamba na mabuhumeza, hawe ni uzuka ya angana, uga sanka hao, uuzi ya kusazahawa. Imani zikuwa na kulintumbi, zikuwa na kutayumbi.